Ati nari ngukumbuye ni ukuri. Ati kandi ababyeyi barakoze cyane kumpa umwanya kahebuje abari bose wabonye kuri iyi si ya Rurema. Umutako uyu munsi n'ejo uzabigenza uko, maze wereke imfura zigushimira ahataramirwa. Ayo mashyi yanyu, bataramye beza. Nyemerera umusomye yumve icyanga cy'urukundo wamuhitiyemo. Nibabishima baragukomera amashyi, maze nawe uze kumwongera, ntacyo biza gutwara. Ongera umugabo ubugira gatatu, bagukomera amashyi mu gitaramo cyiza. Bosco, nyemerera iyegereza urwo rubavu mama. Ngaho umusomye yumve icyanga cy'urukundo wamuhitiyemo, maze abataramye ko mudashima Bosco ni umunezero wabaheranye, mwongere bagushimire kurushaho. Ayo mashyi noneho yikuba ubugira kabiri. Indirimbo yawe Mana ihora intangaza. Yesu ndaguhimbaza, Yesu ndaguhimbaza, ibyo wankoreye. Imirimo yawe Mana ihora intangaza. Wahaye ubuzima bwanjye agaciro, nari uwo gupfa urama mu bugingo. Imitwaro yayitembereye warayikuye, none ubu ndidegemvya muri we, arampagije, ndamushima. Mutambuke neza, bashyitsi bahire. Uyu munsi wa none turatarama neza. Hobe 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 abiwacu. Ehe mwiza, twaje abawe tumarane rongu yeee Mwiza twaje. Ehe mwiza, twaje abawe tumarane rongu yeee. Mwiza twaje. Dore twaje dutemba twambaye inkindi yeee. Mwiza twaje. Turatarama bitinde, bashyitsi bahire yeee. Mwiza twaje. Ehe mwiza, twaje. Twaje abawe tumarane irungu mwiza twaje. Ehe mwiza, twaje abawe tumarane irungu yeee. Mwiza twaje. Ehe mwiza, twaje abawe tumarane irungu yeee. Mwiza twaje. Murakaza neza, bashyitsi bahire yeee. Mwiza twaje. Mwicare mugubwe neza, bashyitsi beza. Mwiza twaje. Ehe mwiza, twaje abawe tumarane irungu yeee. Yeee mwiza, twaje abawe tumarane irungu yeee. Mwiza twaje. Yego ye. Nabona ndavuga intara y'uda baririmba rwaye z'intwari zivugira mu gusoza cyananiye amagambo. Yego ye. Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Mana yacu, Mana yacu, turashima beza biwacu. Abiwacu utambuke gitora abiwacu, turaterama bitinda abiwacumura. Uyu munsi wa none abiwacumura, hobe hobe ho abiwacumura, hobe hobe ho abiwacumura. Mutambuke neza. Abiwacumura. Bashyitsi bahire, uyu munsi wa none turatarama neza. Hobe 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 abiwacu, ehe mwiza twaje. Twashamawe tumarane irungu, yeah, mwiza twaje. Ehe mwiza twaje, twaje abawe tumarane irungu, yeah. Mwiza twaje. Ehe mwiza twaje, twaje abawe tumarane irungu, yeah. Mwiza twaje. Twaje abawe tumarane irungu, yeah. Mwiza twaje, twaje abawe tumarane irungu, yeah. Mwiza twaje. Yego ye, naho ndavuga intara y'uda baririmba rwaye z'intwari kwivugira mu gusoza cyananiye abagambari. Yego ye, Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Birato byacu, mahoro yacu, turashima uyu munsi watugeneye ngo tubere uwo kugushima watwuzurije isezerano. Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Mana yacu, Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Mana we, Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Ibirato byacu, mahoro yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Mana we, Mana yacu, Mana yacu, turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano. Urakoze cyane muhanzi w'umuhanga Josh. Muranyemerera mwigire juru abashyitsi n'abasangwa, tubanze Imana isumba byose. Data yarambwiye ati nyamuneka uzegere Pastor Karekezi umubwire ko ari we udushyira mu biganza by'Uwiteka ku munsi nk'uyu, maze twese Imana iduhana umugisha. Ikaze mubyeyi. Uri Imana nyamana, nta mana yakubanjirije, nta n'izaguheruka. Uri Imana ibana n'Abanyakigali n'Abanyarubavu, Abanyarwanda n'abo ku isi yose urahaba. Niyo mpamvu abashyitsi bacu bahire wabarinze mu rugendo bateguye kuva iminsi myinshi itambutse, ukabarinda mu mwuka, ukabarinda mu bugingo no ku mubiri, bakaba bashyitse amahoro. Uhabwe ikuzo n'icyubahiro. Ubwo bashyitse rero Turasenga, dusengera abasaza baza kuganira, turasengera abaza kugira ibikorwa bakora muri ibi birori, kugira ngo buri wese afashwe nawe, ahabwe imbaraga nawe, kugira ngo tuze kumva ko uri muri ibi birori, tuze kumva ko wahageze, kandi nta n'ukuntu utahagera, kuko twese turi abana bawe. Ubwo uhari rero, ntacyo tuza kukuburana. Yakuduhaye Yesu, yakuduhanye n'ibindi byose. Ntacyo tukuburana, turabyizeye, kandi turizera ko umugisha wawe uza kubana natwe, uyobora gahunda, MC n'abandi baza kumufasha mu magambo n'ibindi biza gukorwa byose, tubiragije mu maboko yawe, kugira ngo tuze gutaha tugushima. Ibyo tubisabye twizeye ko utwumvise, kandi tugukomeye amashyi menshi kuri Imana yacu, mu izina rya Yesu Kirisiti Umwami wacu, amen. Data, nkingi y'ingenzi, musangwa mukuru wacu, mubyeyi Gahunde Patrice, tugize umugisha wo kwakira abashyitsi bacu, ariko nanone nk'abakuru iwacu muduhere ikaze. Umubyeyi Kanamugire n'imfura baserukanye barusheho kwisanga mwabahaye ikaze. Murakabyara. Kanamugire, uraho? Uraho Gahunde we. Muraho neza? Muraho, ni amahoro. Umuryango w'inshuti yacu Mbanzabugabo, muraho mwese? Muraho kandi ni amahoro. Imana ibahe umugisha. Akoze cyane. Ngusabe rero nshuti, ujye juru, utere intambwe wigira imbere aha mu kirambi cy'iyi inzu kwa data, maze duhoberane. Hobe, Yesu nashimwe. Ahabwe icyubahiro. Yesu nashimwe. Ahabwe icyubahiro. Muraho Gahunde we. Muraho nshuti. Amahoro. Ni amahoro, ni amahoro. Ni amahoro. Muje amahoro? Kandi cyane. Musize amahoro? Rwose. Birabasa. Nanjye rero tera intambwe wigira imbere gato, uyu muryango wa data Pascal Kanamugire, aba Basinga n'Abasingakazi n'inshuti zabo, ubigenze uko nabibanjije iwanyu. Yesu nashimwe cyane. Ko ni Abasinga? Abasinga. Ni amambamenya. Wababonye? Nababonye. Birabasa. Birabasa. Imana iguha umugisha. Urakoze cyane. Ndagira rero ngo nk'uko umuyobozi wa gahunda y'igitaramo yabivuze, twarabiteguye, twarabinogeje, tubanza izimano rikuru riruta ayandi, ko ari ukubakiririza urugwiro rw'amashyi n'impundu n'umutima ukeye. Nabibonye. Urakarama. Nsabe muze, muze bana ba data, muze bababerekere, mutambuke hakiriye inshuti, hakire umuvandimwe. Ntibigarukira ku bucuti gusa, birakura bikambukanya bikagera aho nari mvuze. Yego. Kugira ngo nakore kampiniraho. Yego. Ndaza kugira igihe ngaruka mvuge ruriya ruhishe rwavuze. Nanjye mbanye nawe aha hantu muri uyu mwanya. Yego. Ngo byose wifuza bikorwe ndeba. Ni ukuri. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Nta gusesagura. Oya, keretse ibitambambuga. Ni ukuri, nta konona, ni ukuri. Urakoze cyane. Rwose. Kera buriya wasenze atari mu mwanya w'imiryango. Yego. Hari ukundi basengaga, ariko babwira umuntu udahari kandi batazi ko anizera cyangwa yumva, Yego. bakagenda bajugunya ahari nko mu gitambo cya misa, ariko satelite mu kiliziya ntizimfate. Ntibagenda bagira batya, bagira batya, n'abandi bagenzaga batyo basesagura. Yego. None ngo ni umugisha baba batanze, ariko ibyakozwe namwe Nuko. ni bizima kuri twe no ku Mana, ndashima. Birera. Birera. Inshuti, nyakirira. Izi mpano ongera usome. Abantu iyo bavuze abandi barumva. Yego. Ariko n'iyo bakoze abandi barabibona. Yego. Hari icyo numvise kuri ubu buki, buraryoshye pe, ariko nyirabwo arabusumba. Ndagushimiye. Arashimye, ashyiramo ijambo ngo pe. Ayo mashyi ni ayagushimira nshuti. Urakoze cyane. Nkundira aba bana baguherekeze usubire mu cyicaro wateguriwe, maze Ngaho nanjye ngereza hariya ma. Izi mfura mwazindukanye nazo bazakire bazizimanire, kuko turabizi kandi turabazi, ntabwo uriya yindi y'inyota ishokera izindi. Urakarama. Kagenda ngushimiye. Urakoze cyane. gushima. Twongere duhuze ibiganza dushimira ababyeyi ku mpande zombi batwifurije ikaze, batwifuriza kunogerwa n'izimano mu gitaramo nk'iki. Ariko nanone mushingwa ntango w'iwacu, twemerere ufatanye n'abakugaragiye mwakira abashyitsi bacu ndetse n'abasangwa dusangira ibyiza byateguwe mu gitaramo cyiza. Mu byo dutuye abashyitsi bacu harimo n'igitaramo n'imbyino nziza z'umuhanzi Joshua ndetse n'itsinda rimushagaye mukumbuza ababyeyi wa muhogo mwiza. Abo bikundiye duhuza amashyi gutya nta kintu bitwaye. Yego ye. Yego ye. Twese gutya. Umukunzi wanjye ndamuzi, mfite ibyo mumenyeraho, ni umukiranutsi rwose. Yego. N'umugwaneza, aroroheje mu mutima, namubonye w'inkovu, mubaza icyazimuteye, nuko arasubiza ati izi mwana wanjye, izi amashyi ni inkovu z'urukundo, ni inkovu z'urukundo, ni inkovu z'urukundo, mwana wanjye ni inkovu z'urukundo, izi mureba, izi ni inkovu z'urukundo, ni inkovu z'urukundo, ni inkovu z'urukundo, mwana wanjye ni inkovu z'urukundo. Yego ye. Umukunzi wanjye ndamuzi, niyo naba nsinziriye, umutima uba uri maso, hatawatacika, maze nkanga nkagwishyanga, nkabura ubwoko nkabura isoko, ibyiza biruta ibindi, oya oya, izi mureba, izi yego ni inkovu z'urukundo, ni inkovu z'urukundo, ni inkovu z'urukundo, mwana wanjye ni inkovu z'urukundo, numvise ko bimbereye intore, numva ikondera ritsikimba, igitwenge cy'urumenesha, amashyi ndinda nanjye ndaje, cyo ni igitaramo cy'inzovu ndende, n'igisagara cy'ingabo nziza, barare bibuka aho bavuka, mama ndinda nanjye ndaje, aho muvuka se nzovu ndende, n'u Rwanda rugari urwa Gasabo, urw'ambariro n'imikoni yatse, mama ndinda nanjye, numva ikondera, numva ikondera ritsikimba, numva ikondera ritsikimba, n'igitwenge cy'urumenesha. Kuki giseke na nyagisenge Muvuga icyohera cy'abana, dore ku cyambu n'icyanda barasa mama ndindana. Numva ikondera, Numva ikondera ritsikimba, numva ikondera itsikimba n'igitwenge cy'urumenesha. Mama ndinda, nanjye ndaje. Twongere duhuze ibiganza dushimire Joshua, arakoze cyane kandi Imana ikomeze irindi nganzo ye ntikazime mu gitaramo cyiza nk'iki arizihira ababyeyi. Abarimo kwakira abashyitsi mukomeze mubakire ndetse n'abasangwa, ariko nanone data mubyeyi gahunda musangwa mukuru wacu, munyemerere ubwo dukomeza kwakira abashyitsi bacu mwongere muhuze intambwe n'umubyeyi Kanamugire, ndetse mugaruke ku ipfundo ry'ibi birori byacu tuze kujyanamo murakabyara. Urakoze. Ndetse reka mbwire ikiganza cyanjye cy'iburyo n'icy'ibumoso mbihuze maze ngushime. Murakarama. Umwanya muduhaye ngo tubagezeho ubutumwa bw'umuryango wa Mbanzabagabo nabwo turawubashimiye. Hambere hatari kera, ariko hatari ejo mu gitondo cyangwa ejo bundi, hari mu kwezi kwa Kanama ku munsi wa 14 wako, nari muri irembo ry'uyu muryango, ariko mpasanga abantu batangana nkamwe. Gahunda nahasanze n'abake bo kwa Kanamugire bazi ko naje kandi tukanaganira. Uyu munsi rero w'umwarimu muraza, ariko muzi ko nzanaza. Reka mumfashe tubishire kuko barazi ko tuza. Uretse umwarimu no kumenya ko nanjye nzaza turabibashimiye. Icyanzanaga ni iki? Navuze ngo ni urukundo tubakunda umuryango wacu. Ariko kwa Kanamugire navuze ngo abasani nabo basabirana, navuze umugisha wo mu Basinga tujya tugira, twagize umugisha Imana iduhaye, turatunga turanabyara. Mu bana bavutse iwacu abahungu n'abakobwa bakura neza, biga neza, b'abakobwa bageze igihe mu bigero barabenguka bashakwa ahandi, abahungu tubashakira ahandi, abasigaye nabo bagira imihigo. Mbere y'ukwezi kwa Kanama habanje kwa Kamena, tugira ibyo twatekereje ku zuba twabonaga rivuye ridutera impungenge y'imbogamizi ko rizaba rirerire, ururamba rwaza rukamara inka ruruma bukica abasaza. Tuganira dusanga ko tuzaritsirika, ko ari ugushaka ubwatsi bugwiriye n'inzuri kandi ngari. Icya kabiri kandi ko ari ugucundira ukwezi kubi kwa Kanama na Nyakanga, ngo amavuta nagwira tuzagurana ubwatsi inka zitazasonza. Muri iyo nkera bujya gucya rero, harimo abana b'abasore bari barahize gutsinda neza ku ishuri, ndetse abakora kandi ko bazacyura igikombe. Hamwe n'umwana ugeze mu bigero avuze ati jyeweho ubwanjye iki gika ndangije n'ibyo nagezeho, ndashaka ko nzabaho umuhano umwaka utaha. Ansaba umwanya muri iyo nkera, ntabwo turavuze ko nzabaho umuhana, none mundebere niba hageze. Hari irembo nabengutsemo umwana w'umukobwa, si hafi nko mu gikari, si no giterwa inkingi, nimusanga ritazira muzangendere, nararambagije ariko namwe muzagenzure, nimusanga ritazira muzansabire uwo mukobwa. Ndavuga ko atari hafi nko mu gikari, atari ni hehe? Arambwira ati uzamutse mu Bwishaza ukagenda hirya gatoya mu Kanage, uba ugeze mu Bugoyi, naho imfura zawe kwa Kamuzinzi intare ya Kanwa. Ndahumva ndahamenya, ariko nshaka kumenya ari kwande. Arambwira ngo ni kwa Kanamugire, inka ya Ngabo. Kwa Kanamugire ati iryo rembo ndarizi, igisabwa ndakizi, iturize mwana wanjye. Hambere kuri uwo munsi nababwiye rero, sanga sinzaza ntyo gusa ngo nze nyoboza nubwo mpazi, sinzaza nitisa ntumwana mbanza bugabo ngo ngende menye iryo rembo, ariko mbanza mbaza umuranga. Umwana ko yambwiye izina ry'umwana w'umukobwa kwa Kanamugire arahaba. Ikindi ageze mu bigero arambwira ati uwo mwana w'umukobwa uvuze si we wenyine, hari abakobwa, nanjye mbiha agaciro. Uwo munsi nza rero naje nsaba irembo ry'umuryango, mpasanga Gahunde n'umuntu uhagarariye none. Ngo anyumve neza, asanga ntiyakwimana irembo nk'Umunyarwanda. Arambwira ati: "Genda, kuzi ntacyo ngushinja, nemeye irembo, sinemeye umugeni, n'umusaba uzamuhabwa n'umuryango. Ikinzanye rero, nahawe irembo ndanarifata, ntanga imfatare, muzanira ubukisha aha." Se ndahatinda, ngeze ku ntego. Iri jambo mvuze umwanya ungana utya, burya ijambo ry'imfura risegurwa nka nyir'urugo. Naje nzanye ubuki ngo mbane namwe ku munsi wa mwarimu, ariko irembo nahawe nje ngo ndiyoboke imfura y'umwami, ngo usabe umugeni, ngo usabe umugeni. Mubona abakobwa mubyara, umwana yambwiye izina rye, ariko jya menya umuryango, nta kinege cy'umukobwa mugira. Ariko reka ngo uture ubu buki ngo usabe umugeni, urakagira abakobwa kandi. Akirirwa. Urakabaho. Nshutsa rero umwana naramumenye n'amazina ye yombi. Yego. Ariko mpa agaciro izina rya se ryitwa nk'iryanjye, umwana wo mu Basinga. Ndavuga ngo uwo ni uwo nyirasenge yamuranga, afite abo bangana bo kwa Kanamugire. Ariko ndavuga ngo ubwo anahari niwe nzahabwa. Ntabwo rero gatoza arahorwa ntarongorwa, simukubita injishi mu gahanga, simutsinda nk'amabukwe, ndamwubaha nk'umukazana. Umuhungu wamubengutse ubyarwa na Mbaza yitwa Bosco, niyo nshuti barihena akitwa nshuti, ariko ni niyo nshuti Bosco. Nguwo umwana tubyara, muragahirwa n'Imana. Umuwo ngusaba nanjye nzakubera amaboko. None se ubu buki burasanga intwerero, turabanza tubwumve. Naje ntazanye ibicuma, ariko ubwo biri iwawe ndasogongera. Reka mbigenze uko ubivuze. Yego. Kuko ntiwari gutura ngo uze wikoreye n'ibicuma. Ndagira hafi aha muhungu wa data. Nahise ubuki ndeba intango, kuko sinasomye ibyanditse inyuma, ndasoma ibiri imbere. Haraza gusomwa ibiri imbere. Ibibe biri inyuma ni urusengo rw'ikibindi. Niko bisobanuye. Ni urusengo rw'ikibindi. Yego. Mfasha uretse mu nshingano z'umuryango. Yego. Nta mpamvu yo guteta ubumena ifu cyangwa ubumena ubuki. Kandi ngo burya inyana ni iya mweru. Burya uyu mwana irijya kwera riramera. Riramera. N'igihe uzaba udahari azabigenza neza. Kandi ukabibona utagiye mu bushakashatsi. Hafi aho rwose. Burya abashakashaka ibitagaragara. Naho ibihari ikibonetse rwose nta kiramenyekana. mpamvu. Gahunde. Ndakumva Kanamugire. Iki nkoze cyitwa gusogongera. Ntibigora na data Rusagara icyo ari cyo. Ko ari ugusomaho gakeya. Ubuki ukanyobwa n'uwabutuwe. Ukuryohera nyakugira Imana. Komera hariya sha. Komera hariya ni impamo. Mwabonye ubuhamya bwiza. N'icyo kibindi n'icyo gicuma bigere hari imbere ye. Nanjye mfashe utya mwana. Ibiganza byateretse amata ntabwo bihutaza. Inshuti Kanamugire. Yego. Nkundira usubire mu cyicaro wateguriwe. Yego. Tugaruke ku ijambo. Baravuze ngo inshakira mu ruhu ntijye baza n'amoko. Mwebwe natwe ntabwo turi inshakira mu ruhu. Kandi iyo ukuze utabaza usaza utamenye. Reka nze nkwibwe umuryango wa Mbanzabugabo, umuryango mwiza nkamwe kwa Kanamugire, tuzira ibyaha ariko ntabwo tuzira ijuru. Icya kabiri, umugaragu n'inkundi. Uwabanje yabwiwe na shebuja, yari afite umwana w'umusore nk'aba mfite, ariko aba mubyara ikinege, ngo ajye gusaza asaza ari mu busuhuke, ariko afite umugaragu mwiza kandi akunda. Ati igihe nzaba ndahari nashaje, uyu mwana arajya kuba mukuru agashaka urugo, uzajye muri bene wacu, ubu bwoko si ubwacu, uzajye muri bene wacu. Aba Basinga bo mu Bugoyi rero nibo bene wacu, nubwo dutuye mu Bisesero byo hepfo hariya, ariko ni muri bene wacu. Icyo ntavogera ni kwa nyirakuru, kwa mubyara, kwa Musenyeneza, hirya y'igisekuru cya karindwi. Icyo ngicyo itorero, kiliziya, umuryango n'igihugu birabyemera. Turi Abasinga basangiye igihugu, basangiye umwami w'ijuru ndetse n'isi, turabisangira. Ariko mvuge n'iki ngiki, ni hirya y'ibisekuru birindwi, ushingiye kwa Mbanzabugabo mwene Kanyenzi ka Karekezi wa runaka, ukazagera kwa Muhizi, biba hirya ya birindwi. Rero niba kwa Kanamugire uzasanga twashyingirana, ntabwo navogera igihango. Ariko urabizi iby'umuryango n'umuco aba ari mukuru. Mbaze nyirarume, nyirasenge w'abana. Ubwo mvuze nyirarume turamugaruka, ariko tumaze kumva ijambo rya nyirasenge w'abana, ndagere ngo nsabe umuyobozi wa gahunda y'iki gitaramo iyi ndangururamajwi ayigeze kuri nyirasenge w'abana. Uyu muryango ni mwiza, kugirana ibiganiro nabo byanezeza imiryango yombi. Ibiganiro nibikomeze, murakoze. Kuvuga ijambo rigufi rihetse ijambo rigari. Reka rero tugushime nyirasenge w'abana, tugushime mubyeyi. Noneho tugaruke muri cyagika, ngira ngo iki cyicaro cy'uyu muryango mu rugo rw'uyu mubyeyi wacu Pascal, ijambo nirye, ijwi nirye, binyuze muri iyi ndangururamajwi, uko bareba mu mirimo, mu nshingano ngari z'umuryango, uyu muryango w'umubyeyi wacu Kanamugire Pascal usanze uruzinduko rwakuzanye iwacu n'iwanyu atari uruhangano, usanze ineza y'iwacu n'iwanyu zifite inkomoko, umuryango w'umubyeyi wacu Pascal ukwemereye umugeni usabye. Ab'iwacu mwakira izo mpundu. Turacyatunze, ntitubyara nkuri, ntimubyara nkuri, wankosheje wamfura we. Uyu mukobwa mpawe akazabyara abana batari inshugari. Reka nsabe Saveri mu muryango agukoshe nyakubyara. Turagukosha inyana nziza ushimye, ariko inyana itagenda yonyine, inyana ivukana n'izindi, inyana imenyereza izindi, imenyerezwa n'izo zivukana n'izo zisangiye zifite igisekuru. Igihe nikigera uzasubirana inyana zawe, uzabishobora. Reka ntacyo nashobora nk'icyo, ariko mbanze ngushimire. Igihe narongoraga imfatarembo, nanze kwiza yonyine, izana inyana ebyiri z'amashashi nibyo ziyingayinga. Uyu munsi ziraye imfizi mu mahembe, ziri mu rwuri n'uri kwa Kanamugire, kandi zagezeyo. Icyakora abayingana arabizi, natanga ubuhamya muraza gusanga ariko kure nizo nkwano. Mu gihe gikwiriye rero, uriya muhungu aheruka mu muryango wacu aje kuramukanya na babyara be, aje kuramutswa na ba nyirasenge. Bidutunganiye wamutegura ukamutugezaho maze tukamuramutsa. Naje ntazanye nawe. Birumvikana. Kuko gusaba ni kimwe no guhabwa ni ikindi. Njye nari nzi ko unzi neza kandi koko urananzi, ariko uyu muryango ni mugari kandi ni umubyeyi, amatako byacu murayicaye. Ntabwo nasabira umwana anagendanye nawe, ariko ndavuga ngo mu gihe cyose namubazwa n'imfura nazashaka ikindi gihe. Mbwira utwa Rukundo ni mubyara we ngo abe hafi, aze kumenya nihagera aze kumbwirira uwo mwana. Kandi uwo warananyumva, umpamagarira abo bana aho bari, basubike imirimo bakoraga, batere intambwe baze bansange, maze mbereke ababaramutsa. Maze mwitabire ubwo butumire. Ngaho mukirimbanye umubyimba, abasore beza, maze muze musange umubyeyi. Icyerekezo cyanyu burya arakimenya. Aha ari nako batambuka neza cyane. Indashyikirwa zihuje ingendo, ngizo ziraje. Indashyikirwa zihuje ingendo, igituma mbakunda ntibatetereza, bavumye inkuru zitaramuhogora. Yeah, ngizo ziraje indashyikirwa zihuje Amashyi, tujyane n'injyana nziza. Ngizo ziraje indashyikirwa, ngizo we, ngizo ziraje indashyikirwa, ngizo ziraje, ngizo ziraje indashyikirwa zihuje ingendo, igituma mbakunda ntibanetereza, bavumye inkuru zitarabogora. Yeah, izo ziraje indashyikirwa zihuje ingendo, amasi, izo ziraje indashyikirwa zihuje ingendo. Ndagira ngo ngushimire, mwana wanjye, ngo ngushimire. Igira hino nkora ibindi, ariko ngukoze mu biganza. Ziraje sha, ziraje. Indashyikirwa cyane. Uzi igihugu, uzi n'itorero. Imana iguhe umugisha. Ariko mwamvuyese umwana, ninongera gutarama nanjye nzamuhamagara, nsanzwe muzi. Ahubwo rero. Nsohoka ntibamenye ikinjyanye. Abakiri batoya, nta muko uca mu cyanzu, irembo ry'abakwe ni ririya. Nkiri mutoya nakamaga inka nkuye ishati ngacumba umwotsi, nabaga naranyoye amata. N'aba rero ntabwo bari mu munyu ngo ntibashonga. Niyo mpamvu navuze ngo ntibace mu cyanzu, bace mu irembo ry'abakwe. Impamvu nzanye aba bana ntya rero, aha ntibahazi n'ijya uhazi, nigeze kuhahagarara nerekera abato nanjye ni nka mwarimu. Abarenze umwe kera ngo bari koperative, none ngo ni kampani. Sinakora iryo kosa. Uwo nsabira ni Bosco, niyo nshuti. Aba bana bose ni barumuna be, ni abavandimwe be, ariko ntiyaza wenyine namusabiye. Niyo nshuti itera intambwe, agira icyivugo, ni impamo ya Mungu. Agira icyivugo akavuga ngo ni rugango rw'ingabo rutagaramira urugamba rugeze mu mahina, akarutanga batira amaboko. Ariko ndavuga ngo naje kwasa none kwa sobukwe, ntugicutse utyo mwana wanjye, uzakivuga turi iwacu. Iyo nkoni y'ihepare, aba babyaye neza ntibaramutswa n'abakwe. Ubegere bakuramutse bose. Nibamara ko kuramutsa aba bagabo, urambura ibiganza uramutswe n'ababyeyi babyara umukobwa sha. Pare mwegere namwe barabasuhuza, haramutswa abakwe, mwebwe barabasuhuza gusa, uramutswa ni umukwe. Mwebwe ni stage, namwe muzaboneraho ubutaha sha. Amashyi n'impundu. Hagarara aho ngaho, ibiganza n'umutwe n'ababyeyi, ni impamo ya muntu. Amashyi, twakira umukwe. Maze rero umurimo wanjye kwari uko bari bafite amatsiko, ndayarangije. Bayingana umwanya n'uwawe kuri muramu wawe. Murakoze cyane babyeyi beza. Iyo ngeze kuri baramu wanjye ndahimbarwa. Nyemerera Bosco, mu gitaramo cyiza nk'iki ureba abasore maze. Uhitemo umugabo muri izo ntore z'intoranywa, maze muze mbereke icyicaro cyiza. Aba basore b'ibizigira, mbona umukenyero wahuye n'umwitero. Ubwo bakirimbanyaga umubyimba badusanga, bambwiye bati: "Nyamuneka tuzagirirwa umugisha wo guhoberana n'ababyeyi twazinduye umubyeyi kanamugire." Nagira ngo mbisabire bazamure ibiganza, nibabagiriraho umugisha barabona bo babaza nimero za telefone, ejo bazamuzimudore. Ngaho muzamure ibiganza, amashyi menshi cyane, baraberewe cyane. Isibo ya mbere irajya hariya, isibo ya kabiri yerekeza hose, ni heza. Maze nisabire Bosco mu gitaramo cyiza, uwo mujyanama w'ingenzi aca akabogi, ubundi wowe ngira icyo nkwisabira. Bosco agufashe iyo kintu nziza, maze uzamure ibiganza byombi uramukanye n'izi mfura zikwakire mu gitaramo zose. Nguyu musore bizigira, ngaho ca akabogi, amaso yahanga umubyeyi kanamugire, ndabizi arakora aho ushaka. Bosco ntabwo nari umuganga wabyaje nyina, ariko mu minsi, mu masaha make yavutse nari mpari. Ndamuzi kuva icyo kugeza none, yishima cyane, ariko none yabimpishe. Niba biri muri entre parenthèses ndaza kubimenya. Gusa reka mvuge inkuru imwe. Nagiye ku rusengero, inshuti yanjye Gahunde, sinigisha uwo munsi, ndigishwa. Umwigisha w'uwo munsi aravuga ngo dufate Bibiliya, nanjye mfate iyanjye. Avuga igice n'umurongo, arahantanga kuko yahateguye, ariko ntega amatwi, numva aravuze ngo ibyo mushaka ko abantu babagirira, ngo ari byo mubagirira namwe. Ndaritahana, sindaryibagirwa. Buriya niyo nshuti yaje. Nanjye reka mvuge ngo tumushime, aje namuramutsa cyangwa se namusuhuza, akaramutsa Bosco. Ndakigusabye kandi ntacyo wangomwa, ndabizi araje. Bavandimwe n'inshuti, nimwugurure, barajayiye amasi. Dore abageni beza, mwugurure, barajayiye, baratambuka neza, mwugurure, barajayiye. Abahana inka n'abageni, nimwugurure, barajayiye. Ikaze babyeyi beza muri iryo jwi ryiza. Abataramye mukome yombi mujyana n'injyana, mwugurure, baraje. Abana bacu batweretse ibirori, nimukimbagira abageni babarore. Abo ni ababyeyi bakaba baravuze impundu bakuru be ndetse na ba nyirasenge n'abandi, muhawe ikaze. Abana bacu batweretse ibirori, nimukimbagira ababyeyi babarore. Abategarugori baravuza impundu, abagabo nabo barivugira imyato, mwugurure ayiye, mwugurure, baraje. Uyu munsi ni uwanyu, mwugurure, ayiye, baratambuka neza, mwugurure, ayiye, mwugurure, baraje. Abana bacu batweretse ibirori, nimukibagira ababyeyi babarore. Barumuna be nabo museruke mudusanga, tubakire mu gitaramo. Ayiye, yego ye. Ikaze bari beza. Nimuberwe bakobwa. Nimuberwe bakobwa. Duhorana urugwiro, abakobwa b'iwacu barakagwira. Yeah, urasohoka udatinya. Yeah, serutse bakurebe, maze shenge ugarike ibyano. Shenge inseko yawe irera, nyabusansekera ngo ushushanye, disi unsekere ngo. Umusanganiza amashyi menshi nyamuneka, asange ikibatsi cy'urukundo cyasakaye ahataramirwa. Yeah, urasohoka udatinya. Yeah, seruke bakurebe, maze shenge ugarike ibyano. Shenge inseko yawe irera, nyabusansekera ngo ushushanye. Yeah, disi unsekere ngo ushushanye, kandi nkugabire ikaze neza, kaze kaze sine ya mwiza. Ayo mashyi yanyu nyamuneka, twakire Vanessa mu gitaramo Kenshi intambwe mu mbyino nziza. Mugabisha kaze kaze neza, kaze kaze sine ya mwiza, serukana isheja nyakuberwa n'inkinde, kesha intambwe mu bawe, mugabisha biganza. Amashyi cyane. Amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha iyo, dore uduhaye umwaka. Vanessa we, amatage n'irungo, wakuze uteteshwa n'abakubya, utozwa n'indahemuka basaza ba. Dore iyo ugiye Vanessa wacu yo, tuzahora tugukumbura twese tuti Amashyi. Urabeho nyamibwa ikerewe, uwa mwiza uduteye irungu, nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Urabeho we, urabeho nyamibwa ikerewe, uwa mwiza uduteye irungu. Amashyi. Nyirabayazana ninde ugukuye mu rugo? Andi mashyi y'urwunge cyane, maze mu nkundire mvuge ngo iyo avukana itumuha impundu. Impundu z'ababyeyi, murakagira Imana. Maze mvuge ngo maze iyo agiye ntizivuga urwunge. Impundu cyane ahubwo rero. Ye, nibakurangamire sineye igitego, Vanessa wacu, ababyeyi bagutanze, nujya ukumbura ujya unyaruka, nta mwana ucuka iwabo. Iyo avuka ni mu muhimpundu. Yego ye. Maze iyo agiye ntizivuga urwunge. Ye, nibakurangamire. Umwanya ni wanyu batameze. Twongere dushimire Joshua userukanye mushiki we, ati ku munsi nk'uyu ndagushyitse aho ababyeyi baherereye, data nkingi y'ingenzi yashyitse umweza ruhimbi, twemerere umwakira ahataramirwa, maze ikibatsi cy'urukundo gisakare aha heza. Ndagira ngo dufatanye nk'ababyeyi, dukoma amashyi, buri wese yaba azi n'impamvu yayo. Vanessa mwana wacu, ababyeyi ubonye baguha amashyi n'impundu, nitwe tugutumyeho mu mirimo n'inshingano z'umuryango nk'uko ubisanganywe. Aya mashyi nayo kugushima na ziriya mpundu kubera uri Vanessa, ni amashyi ariya ntajya agurwa, ntawabona icyo yagura nubwo yabatunze. Njya numva umukire wa mbere mu Rwanda ari Mirenge, nubwo yabatunze ibingana n'ibyo ntabwo yajya kuyagura. Ahubwo aya mashyi n'impundu nibyo kugushima, kuko ndatekereza ko ari ngombwa kubikubwira, ari ukugushima kubera uwo uri we, kubera ugomba guhabwa amashyi. Umaze kuvuka, kubera ibyishimo byaje mu muryango, kubera ibyishimo byaje mu nshuti, kubera uvutse, amashyi angana n'aya cyangwa arutaya n'impundu byaravuze kuko uvutse. Ntibyaba rero iby'ako kanya gusa, habamo umugisha utangwa n'Imana. Ya mashyi n'impundu byavuze kubera uvutse, ubu umwungeri wabyo, ubu umushumba wabyo, urabiharanira kugeza uyu munsi, kuko uri ingirakamaro mu muryango. Hari abantu b'ibicamuke batajya babungabunga izo mpundu, hari abantu batazibungabunga ngo babe umuguno uri mu ngobyi izihetse, ahubwo ziriya mpundu zavuze zikivuga, zizahore zivuga zigukomotseho, kuko dufite Imana yakuduhaye kandi ukaziharanira. Nta gicamuke gihagarara hano imbere ngo gishimirwe n'abamubyaye. Twagize abashyitsi kubera uwo uri we, twagize abashyitsi b'umugisha baje muri uru rugo rwacu hano, baturutse mu muryango w'umubyeyi Mbanzabugabo Vianney, ni inshuti yacu ikomeye. Niyo ari igihe cyo kuzuba muki, iyo yateguye kuza iwacu, imvura y'ibitonyanga nk'iyigiza bikatwereka neza, gushimangira uwo ari we muri twe. Nagiraga rero ngo ngusabe aho twerekeje ibitugu tubirinduke, tuherekeze amaso aba ariho tureba. Nongere nkubwire ubutumwa bw'uyu muryango waguhaye amashyi kandi bazahora bagushima. Umuryango ariya mashyi ntajya asengerwa habe namba, araharanirwa, ingororano yayo ukayibona. Nariye bumvise ko ugiye kuza muri uru rugo, muri iki kirambi, amakaro bayamennye bayononnye babyina bakwishimiye. Umubyeyi w'ingirakamaro muri twe mu muryango wacu, umubyeyi Mbanzabugabo Vianney, yatuzindukiye asaba umugeni umuryango, tutazuyaje, nta byigwa, nta miziro, dusanga ari umubyeyi, dusanga ari inshuti, dusanga ari ingirakamaro. Amashereka ye atanga uburere, imiterere ye agatanga umuco, uwagize umugisha akawonka kandi agahekwa muri iyo ngobyi. Umugeni badusabye rero ari we wowe, twamubemereye kuko ari umubyeyi w'ingirakamaro nk'uko bisanzwe mu muco. Turagukosha kuko ugomba kuba umukobwa nyabyo, kuko uri ingirakamaro. Tumaze kugukosha, umuryango wasabye ubwo. Ubundi abakuru bajya bavuga ngo aho inka zavugije imirindi, abakobwa bava mu birindiro. Ndagira rero ngo mpamagare umubyeyi mugenzi wanjye mukuru mu muryango w'umubyeyi Mbanzabugabo, ajye juru atere intambwe mu ijwi ry'umuryango w'umubyeyi wacu Kanamugire Pascal, amushyikirize umugeni w'ineza wamuzinduye, mushyikirize umugeni w'urukundo wamuzinduye. Inshuti, Abasinga twese nk'abitsamuye, umugeni waje usaba, umugeni wemerewe, umugeni wakoye ni umwana w'umukobwa. Tera intambwe wigire hafi mugushyikirize, usubire mu cyicaro Reka mbanze cy'umuryango. kuri wowe, reka mbanze kuri wowe. Imana niguha umugisha. Murakoze cyane. Nzwe. Ndagira ngo nshimire kwa Kanamugire, nshimire kwa Kanamugire katubanze iwanyu, umuyobozi wa gahunda. Aba bana barasa neza, barasa neza. Nimo bamfotorere, mubereke imyanya yabo baruhuke, bakoze. Hasigara aba bagabo babiri, hasigara abagabo babiri. Ngira icyo mvuga, namwe babashakira imyanya, umwanya mwahagaze urahagije. Maze aba bagabo, Yesu akuzwe, Yesu akuzwe, Yesu ashimwe. Gira hino gaju ry'umuringa, roho nyirasenge w'umukobwa. Yesu akuzwe, Yesu akuzwe. Aba bahungu bafite urubanza kandi ndaza gushaka umwavoka, ndaza gushaka umwavoka rusine rw'umuhungu uze gutsunda urubanza rw'aba ngaba. Hanyuma gira hino sha, nimuze mweme namwe mbaramutse nkube. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Amashyi nyamuneka, dushimire umubyeyi. Uyu mugabo turi kumwe mubona ujya kunsumba kuko ari muremure, urubanza rwe ruzatsindwe na Bosco kandi uzahora urutsinda. Ahangaha sha, buriya nagitegetse. Muryango mwiza wa Kanamugire, ndagira ngo mbashimire. Amaboko azaguha oya namunabukanya, kandi ndabashimiye mbabaruka. Reka mve imbere yanyu mbashimiye n'umuryango ubashimiye. Amashyi n'impundu. Umuryango wa Mbanzabugabo, ntekereza ko nkinywa amata menshi sinigeze ndwara ikirunguriro, zitetse kikaza. Ariko nubwo utanywa amata ureba uyu mwana ntari warwara ikirunguriro, mba nkuroga. Ntabwo warwara ikirunguriro. Ntabwo ntinda ahangaha, ndaje nguhamagare, ariko reka ngushimire mwana wanjye, reka ngushimire. Mu kazi kenshi ka Bosco hanze y'urugo, y'irembo rya se n'iry'iwanjye, numvaga afite impungenge yana abasore muri iyi minsi. Hari ubwo araraga mu kazi, ariko nari umusore rimwe mu ishuri, ubundi mu kazi nkagira impungenge, nkumva sinzi irembo azaganamo, ntiyazaga kugenda asize, ariko ngo nzajya munsi y'inzira, nzajya he? Rusagara. Reka mvuge nkawe ntacyo bitwaye. Yajyaga atubwira ngo nta mugeni wo munsi y'inzira, ngo munsi y'inzira haranebwa ntihava umugeni. Uyu mukobwa ahavuye ahava umugeni. Ngwino umvane aha, ngwino umvane aha, ntabwo mpatinda, ngwino umvane aha ngaha, ngwino umvane aha ngaha. Ikindi kandi aba bahungu nakweretse bari inyuma yanjye, uyu mukobwa ntumwegera para atarabagukiza. Wabibonye buhagaze aho ngaho, abanza gushakira inzira. Shaka inzira, shaka inzira ye. Urwandiko rw'inzira. Iriya ngo ni password, ni password yo kugera kuri Vanessa, atayifite ntiyahagera. Babahungu nibo bayifite. Ihorere mwana wanjye, ihorere. Yego. Ari nako dushimira abasaza ba Vanessa. Ushinzwe kumenya aba bagabo neza, abanyerekera imyanya, urubanza rwabo muramu wabo ararutsinze. Umuyobozi wa gahunda rero, unyoborere ibisigaye, nanjye ngiye kwihera ijisho. Urakoze cyane mubyeyi, bagushimira abataramyi bose. Mwakire password sha, muve mu nzu. Maze ubwo baza baze kwakira iyo password, baze kubereka icyicaro cyiza. Bosco, uyu munsi ni uwawe, uyu munsi umuryango wose witeguye kukubona wizihirwa, ariko ikiruta byose biteguye kukubona wizihirana na Vanessa. Nyemerera utere intambwe nanone wegere Vanessa ahataramirwa. Aba babyeyi bakuziho urukundo wakumbura ukarusha, maze amashyi yanyu ati nari ngukumbuye ni ukuri. Ati kandi ababyeyi barakoze cyane kumpa umwanya wo kukuramutsa mu gitaramo cyiza. Oroshya gato maze nkubwire nti mwegere hariya hafi ya Ruhango, mbonaho imfura zinogerwa zibabona. Bosco, Vanessa tumuziho intoki nziza, akagira intoki zingana imitozo. Reba rumwe bita musumba zose, kubera ko ahebuje abari bose wabonye kuri iyi si ya rurema. Umutako uyu munsi n'ejo uzabigenza uko, maze wereke imfura zigushimira ahataramirwa. Ayo mashyi yanyu bataramye beza. Wereke ababyeyi Vanessa iyo aberewe barizihirwa. Urwo rutoki bita musumba zose rungana umutozo, uramutatse uti uyu munsi ni uwacu kandi birakwiye. Amashyi y'abataramyi agwira ahataramirwa. Wereke n'iwanyu maze bagushimire ko uzi gukunda ukarusha. Wow, urakoze cyane. Wambwiye uti nyamuneka akunda indabo, kandi hari ururabo rwiza namuteguriye ku munsi nk'uyu. Vane, ihumurize urwo rurabo niruhumura urukundo bagukomera amashyi. Amashyi yanyu bataramye beza. Ongera urwihumurize, duhe ifoto uyu munyamakuru. Urakoze cyane, urakabyara. Nyemerera muri uyu mwanya Bosco, hari impano wateguriye Vanessa. Mushiki wawe yambwiye ati nyamuneka iri hafi. Oroshya gato yaje. Igira hino. Iyo mpano Vanessa yateguriwe na Bosco, ishyikirize Bosco. Vanessa ashyikiriza marene urwo rurabo rwiza, maze wakire iyo mpano nziza cyane. Impano ishimangira urwo Bosco yaguhitiyemo. Aba bataramyi bose kubw'umunezero bibagiye kuguha amashyi, ariko bagiye kubikora. Urakoze cyane. Vanessa yambwiye ati burya akebo kajya iwa Vanessa, nanjye ndifuza gushyikiriza uyu mugabo nashimye impano nziza cyane namuteguriye. Nyemerera noneho uyimushyikirize mu gitaramo cyacu, igitaramo cy'umuryango, igitaramo cy'urukundo, ababyeyi bakomeye yombi bagushimira kuzi gukunda mwari mwiza. Muri uyu mwanya mwiza Bosco na Vanessa bambwiye bati nyamuneka isuku igira isoko, twemerere dushimire isoko twavomyeho umuco mwiza, isoko twavomyeho uburere bwiza, nta handi ni ku babyeyi. Babyeyi beza, ku bw'iki cyicaro turimo ntabwo byaza korohera aba bagabo bafata amafoto. Ku busabe bwabo barambwiye bati dutumirire ababyeyi ba Vanessa, sebukwe na nyirabukwe ba Bosco, batwemerere bigire ejuru, umukwe arifuza kubashimira imfura zitaramiye. Babyeyi beza, mutwemerere tubatumire, twakabasanze muri icyo cyicaro, ariko kubwo kubaha bwa butegetsi bwa kane n'iryo tangazamakuru, mubegera abana maze babashimira imfura zitaramiye. Umubyeyi atereka negere umukwe, banza ubegere ubifuriza umunsi mwiza. Papa, begere ubifuriza umunsi mwiza. Ati: "Bana banjye, muri ishema kuri nge." Vanessa ati: "Data, ngukesha byinshi kandi Imana ikomeze iguha umugisha." Bosco nawe ati: "Mubyeyi mwiza, ntukajye kureba ziriya nyamibwa utambaye indanguza." Atereka nkwambike iyi ngofero ihabwa abatunzi, abataramye mu gakoma amashyi. Ati: "Iyi nkoni nayo ihabwa abatunzi, nyemerero yakire, mubyeyi mwiza." Umubyeyi yaraberewe cyane. Ati: "Reka dufate n'ifoto iba urwibutso rw'ibirori byiza." Ubwo umubyeyi afata ifoto, nyirabukwe wa Bosco atwemerere nawe yigire kuru, maze mumuhe urutambukiro kugira ngo aze umukwe amushimiraho imfura zitaramiye, by'umwihariko amugabire impano yamuteguriye mu gitaramo cyiza. Mubyeyi mwiza, uhawe ikaze. Ntacyo mfite nakwitura, nkugabiye Rurema. Bosco ati: "Mubyeyi mwiza, ndifuza kugushimira mu ruhame rw'imfura." Umubyeyi nawe atereka mbanze mbifuriza umunsi mwiza, mwakoze cyane. Umubyeyi ati: "Reka mpagarare muri uyu mwanya mwiza," maze umukwe amushimire. Bosco, nyemerera icyo giseke cya nyokobukwe washyizemo impano imukwiriye, umubyeyi yakira ariko mureba aba bagabo bafata amafoto. Mutwemerere muri aba bagabo bafata amafoto. Ni wowe rukundo. Uyu mubyeyi mumukomera amashyi, nyirabukwe wa Bosco. Ntako bisa. Mufate ifoto, ni urwibutso rw'ibirori byiza. Urwo wantuye. Ababyeyi ba Vanessa, mwakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Mutwemerere noneho muri uyu mwanya mwisubirire mu cyicaro cyiza, mukomeze munogerwe n'ibirori by'abana kandi mwizihirwe mu gitaramo cyiza. Nagira ngo nsabe ababyeyi ba Bosco, sebukwe na nyirabukwe ba Vanessa, umukazana arifuza kubashimiraho imfura zitaramiye, ashimangira ko muri ingenzi, anabashyikiriza impano yabateguriye mu gitaramo cyiza. Mutwemerere, ababyeyi beza, yera abana, maze mubifuriza umunsi mwiza, mubasuhuze mubifuriza umunsi mwiza, kandi abona ishema kuri mwe. Vanessa ati: "Data bukwe n'amabukwe, muri ababyeyi nkunda cyane, muri ababyeyi nungutse kandi mumbera umugisha, niyo mpamvu mbashimiraho imfura zitaramiye." Ati: "Data bukwe, nyemerera, nasanze uri umutunzi, negera indanguzi ihabwa abatunzi." Ati: "Kandi natojwe umuco, ntabwo nakubakwa gukora mu ruhanga rwawe, kirazira. Reka imfura na se barangana, Bosco kwambike iyo ngofero nziza." Iyo nkoni yayisize urukamiro kugira ngo ayigushyikirize, mubyeyi mwiza. Ati: "Nanone negere urubohero, igiseke ngitaka amabara nk'umuraza n'andi, kugira ngo nshyiremo impano ikwiriye mabukwe." Mukomere amashyi Vanessa mu gitaramo cyiza. Ati: Noneho dufate ifoto. Nyirabukwe wa Vanessa ndetse na sebukwe barambwiye bati: "Nyamuneka reka dushimire umukazana wacu." Namwe mu mukomere amashyi. Murakoze cyane. Niba ifoto mwamaze kuyifata, nagira ngo noneho muri uyu mwanya Ines aseruke, hari indi mpano afite yo gushimira ababyeyi. Iyo mpano muyiserukane, maze ntumire papa, araza kuba hafi. Ines buze, seruka, seruka bagushimire, Ines. Ines, twemere seruke. Bosco na Vanessa baragushimiraho imfura zitaramiye. Ines muri uyu mwanya ahagazemo, Vanessa arambwiye ati: "Nyamuneka rangurura ijwi ubwirize imfura ko Ines muri uyu mwanya ahagarariye mama mu gitaramo nk'iki, ndamushimiraho imfura zitaramiye." Ati: "Kandi ni umugisha kuri nge, ayo mashyi yanyagwire mu gitaramo." Maze mushimire umubyeyi. Niko kangize umugabo. Icyo ni igiseke kirimo impano nziza. Uruko umutima. Nagira ngo noneho muri uyu mwanya, Vanessa, twakiriye Bosco muri iki gitaramo, tumuha amata, aradushimira, aratubwira ati: "Nyamuneka murakagira amata, ndabashimira kurushaho ari uko nsangira n'uwo nashimye." Tumwereka icyicaro, tukabona yicaye, intebe tukazikemanga, tuza gusanga ari nzima. Arambwira ati: "Nyamuneka ndaza kwicara wese ari uko mbonye uwo nashimye." Mufata ikiganza, umwereke urwakiriro rw'umuryango, ubonereho umwanya wo kumuzimanira. Za mpano zindi turaza kuzitanga mu buryo bw'umwihariko. Mutambuke neza. Ba bari batorewe wa murimo wo kwakira kuri ariya meza, museruke kugira ngo dufatanye na Vanessa yakire Bosco muri iki gitaramo cyiza. Muze. Mube muretse gushyika, mwigire juru. Vanessa, unyemerere urwo rurabo urushyitse mu zindi, ubundi ubone umwanya wo kwakira Bosco muri iki gitaramo. Ubwo uza kuba wakira Bosco, nagira ngo nsabe abatahira mube hafi, uwaje azirongoye ndetse n'uwazakiriye. Uvikure maze kugira ngo Vanessa abonereho umwanya wo kwakira Bosco. Egera Vanessa, izi mpano Bosco akunda, ndabizi neza ko Vanessa arizi cyane kurusha buri umwe wese. Vanessa, akira maze ushyikirize Bosco, umubwire ngo: "Akira mugabo mwiza," akubwire ngo: "Akirirwa mugore nkunda." Nyemerera muri uyu mwanya mwiza noneho uwo mwari aberereke. Vane, ugira ikiganza cyiza cy'iburyo gikoze ku bitugu bya Bosco, ngira icyo nkubwira. Ibyo bitugu ntabwo byahetse igifuka cy'amakara, wenda byaba byarahetse imitavu. Nyemerera umusomye yumve icyanga cy'urukundo bamuhitiyemo. Nibabishima baragukomera amashyi, maze nawe uze kumwongera, ntacyo biza gutwara. Ongera umugabo ubugira gatatu, bagukomera amashyi mu gitaramo cyiza. Bosco, nyemerera, twabanye mu itorero, hari imbyino twakundaga ngo: "Wanyoye inka ntayoberana, umubwirwa n'imbavu ndende." Iyegereza urwo rubavu mama. Ngaho umusomyi yumva icyanga cy'urukundo wamuhitiyemo, maze abataramye ko mudashima Bosco, ni umunezero wabaheranye, mwongere bagushimire kurushaho. Ayo mashyi noneho yikuba ubugira kabiri. Urakoze cyane. Muhuze ibyo birahure, mwifuriza abataramye bose kunogerwa, muti: "Ku buzima bwacu." Bosco, muhuze ibyo birahure, muti: "Ku buzima bwacu." Mwereke imfura, namwe mubashimire. Ngaho muca akabogi musoma urwo rukundo, maze bashiki banjye mwegere parrain na marraine, muhamenyere irebanogera. Amasezerano yose Uyu mwanya ni uwo kubyina. uko Imana iyatanga yakomejwe n'amaraso y'Umwami wacu Yesu. Mutambuke isi we, isi. Dutege amaboko tubyine. Ntibizabaho. Aha. Ijuru rikabaho. Ehe, uwi namwe mubaha amashyi rwose, azabona ayo. Mutambuke rwose isi. Mwigire. We isi ntibizabaho. Iki ni igitaramo. Bikabaho, uwizera azabona ayo masezerano. Jya ukora nk'Aburahamu. Amasezerano ye. Isi n'ibizamo, yehe, n'ijuru, yego ye, rikavaho. Ehe, uwizera Uwizera azabona ayo ma, yego ye, isi we, isi bizavaho, n'ijuru. N'abandi bifuza gufatanya na Joshua, muze dutaramane. Uwizera azabona ayo. Mutambuke, mutambuke. Masezerano. Uri Imana itabasha kubeshya, uri Imana isohoza amasezerano, uri Imana itabasha kubeshya, uri Imana isohoza amasezerano, ye, uri Imana itabasha kubeshya, uri Imana isohoza amasezerano, Uri Imana itabasha kubeshya. Ye, uri Imana isohoza. Yesu ari hehe we? Ari mu mutima. Yesu ari hehe we? Yego. Ari mu mutima. Yesu ari hehe we? Ari mu mutima. Uwo mwami ni mwiza, yitwa igitangaza, yego. Ubuziranenge. Imana iri kumwe natwe, ari hehe? Yego ye. Yesu ari hehe we? Ari mu mutima. Yesu ari hehe we? Yego ye. Ari mu mutima. Yesu ari hehe we? Ari mu Yego. mutima. Ehe, nimundeke mubyinire. Iye, amatunda yararyohe. Ehe, nimundeke mubyinire. Iye, amatunda yararyohe. Ehe, nimundeke mucinyira akadi. Iye, amatunda Yego. yararyohe. Umva. Nzagusingiza, yehe, nzakubyinira, kuko ibyunkorera, Yesu, ni bitangaza. Nzagusingiza, nzagusingiza, ehe, nzakubyinira, kuko ibyunkorera, Yesu, ni bitangaza. Ni wowe, ni wowe Mugenga wanjye, Yesu, wandindiye ubuzima. Yehe. Nzagusingiza. Ni wowe, ni wowe. Mugenga Amasi, amasi wanjye. Yesu, yehe, wandindiye ubuzima. Yehe. Nzagusingiza. Reka ndatimana Data, reka mvuge ibigwi byawe, kandi nshimire ingabire y'ubuhangane yegeye muntu usumba ibyo yaremye muri mwe, ishusho ryayo. Muntu usumba ibyo yaremye muri mwe, ishusho ryayo. Ngibi bintu ni Yesu wabikoze we, turanezerewe. Ibi bintu ni byiza. Ngibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ngibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ngibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Tumuvogereze impundu, Yesu niwe mwami ari ku ngoma. Nitumuvugirize impundu. Yesu niwe mwami ari ku ngoma. Ye, nitumukomere mu mashyi we, Yesu niwe mwami ari ku ngoma. Tuzigumira muri, niyo mpamvu tuzigumira, niyo mpamvu tuzigumira muri, niyo mpamvu tuzigumira muri we, zigumira muri we, zigumira muri we, niyo mpamvu tuzigumira muri we. Ihora intangaza. Come on. Yesu, Yesu. Yesu, ndaguhimbaza ibyo wankoreye, imirimo yawe Mana ihora intangaza. Yesu, ndaguhimbaza. Yesu, ndaguhimbaza ibyo wankoreye, imirimo yawe Mana ihora intangaza. Yesu, ndaguhimbaza. Yesu, ndaguhimbaza ibyo wankoreye, Imirimo yawe Mana ihora intangaza. Wahaye ubuzima bwanjye agaciro, nari uwo gupfa urama mu bugingo, imitwaro yanjye warayiduye, none ubu ndidegemvya muri we, arampagije, ndamushima. Wahaye ubuzima bwanjye agaciro, nari uwo gupfa urama mu bugingo, imitwaro yari indemereye warahinduye, none ubu ndidegemvya muri we, arampagije, ndamushima, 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 ndamushima. Niyo mpamvu tuzigumira twese, twese, niyo mpamvu tuzigumira muri we, tuzigumira muri we, tuzigumira muri we, tuzigumira muri we. God bless you. Yeah, niyo mpamvu tuzigumira muri we. Wahaye ubuzima bwanjye agaciro, nari uwo gupfa urama mu bugingo, imitwaro yari indemereye warahinduye, none ubu ndidegemvya muri we, arampagije, ndamushima, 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 ndamushima. Niyo mpamvu tuzigumira twese, twese, niyo mpamvu tuzigumira muri we, tuzigumira muri we, tuzigumira muri we, tuzigumira muri we.